ndagira ngo tuganire ijambo Imana nshyize ku mutima. Ijambo rivuga ngo Imana igiye kubikora kubera abantu bakugose. Hari abari baguhaye iminsi kubera ikibazo bazi ufite, biteze kureba niba Imana iri buze kukigukuramo. Birashoboka kugezemo inza amezi arenga 3 na 5, ariko hari abari bakwiteze. Reka nguhe ubutumwa buvuga ngo Imana igiye kubikora kubera abantu bakugose, kandi abatugose ntibategereje kureba ishimwe ry'icyo Imana igiye gukora, ahubwo bategereje kuba n'ikimwaro cy'uburyo tugiye kumwara. Ariko ntabwo Imana iribuze kubyemera, igiye kubikora kubera abo bantu bakugose kandi biteze kubona bakozwe n'isoni. Ndabashuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Reka twongere dushimire Imana iduhaye umwanya kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Nzakomeza kubishimira Imana, mba numva ari umugisha ukombeye, mba numva ari ubuntu ngize bugeretse ku bundi kugira ngo mvuge iby'Imana. Imana ibishimirwe. Rero reka dusenge dusaba Imana ibane natwe, ari njye ugiye kuvuga ijambo ry'Imana ndetse namwe muduteze amatwi kugira ngo iri jambo rikore ikimana ritumye gukora. Biraba nk'uko imvura imanuka igatosa ubutaka, ni ku ijambo ry'Imana ritazamanuka ngo risubire ridakoze ikimana ritumye. Ndagusabye ngo umutima wawe wizere ikimana igiye kuvugana nawe. Mana turagushimiye kuri Imana nziza, twongeye gushimira umwanya mwiza uduhaye. Ntabwo tuzabimenyera, ntituzabigira akamenyero, n'ubuntu bugeretse ku bundi. Si ubuhanga, si ubutwari, si ukuba turusha abandi kubivuga, ahubwo n'ubuntu butugiriye. Ngaho mfasha njye ugiye kuvuga ijambo ryawe, maze imitima igiye kuryakira n'amatwi agiye kuryumva, ababyeyi, abagabo, so n'abakobwa baze guhemburwa naryo. Ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Reka dusome mu gitabo cya mbere cy'Abami, ibice 18, umurongo wa 36, tugeze 39. Hari ijambo rivuga ngo nuko agejeje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati, Uwiteka Mana ya Aburahamu na Isaka na Isiraheli, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Mana mu Bisiraheli, kandi ko ndi umugaragu wawe nkaba nkoze ibyo byose kubw'ijambo ryawe. Nyumvira Uwiteka, nyumvira kugira ngo aba bantu bamenye ko ari wowe Mana, kandi ko ari wowe ugarura imitima yabo. Reka subiremo umurongo wa 37. Haravuga ngo nyumvira Uwiteka, nyumvira kugira ngo aba bantu bamenye ko ari wowe Mana, kandi ko ari wowe ugarura imitima yabo. Uwo mwanya umuriro w'Uwiteka uramanuka utwika igitambo cyoswa n'inkwi n'amabuye n'umukungugu, ukamya amazi yari mu ruhavu yose, maze abantu bose babibonye bikubita hasi bubamye bavuga bati, Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana. Amen. Reka dusoreze mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana, ibice 11, umurongo waho wa 40 tugeze 44. Hari ijambo rivuga ngo Yesu aramubwira ati, sinakubwiye nti niwizera ubibona ubwiza bw'Imana. Nuko bakuraho igitare, Yesu araramara avuga ati, Data ndagushimiye kunyumvishe. Ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'abantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Reka nsubiremo 42. Ubwanjye nari nzi yuko unyumva iteka, ariko mbivugiye kubw'abantu bangose ngo bizere yuko ari wowe wantumye. Amaze kuvuga ibyo, arangura ijwi rirenga ati, Lazaro sohoka. Wari upfuye arasohoka, zinga zingiye mu myenda, amaguru n'amaboko n'igitambaro gipfutse mu maso. Yesu arababwira ati, nimumuhambure mumureke agende, Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo tuganire ijambo Imana nshyize ku mutima. Ijambo rivuga ngo Imana igiye kubikora kubera abantu bakugose. Imana igiye kubikora kubera abantu bakugose. Hari abantu bakugose, niyo mpamvu ijambo bavuze ngo Imana igiye kubikora kubera abantu bakugose. Hano mu gitabo cy'Abami cya mbere hari inkuru
z'umuhanuzi w'Imana Eliya, ubwo yagize ishyaka ry'Imana arebye ibiri kuba muri Isiraheli, arangije ngo ahagarika imvura imara igihe kingana n'imyaka itatu n'amezi atandatu, imvura yaranze kugwa. Imana ikomeza kumubeshaho, kandi yabikoze kubera ishyaka ryo kugira ngo agaragaze Imana. Bari barimitse ibigirwamana, bari mu Imana, muri wagira ishyaka ry'Imana, ashaka kugaragaza icyubahiro cy'Imana muri Isiraheli. Hano twasomye rero ni igihe Eliya yari ahanganye n'abahanuzi ba Bayali. Igihe cyarageze bajya ku musozi Karumeli, Eliya bati nimuzane inka yanyu nanjye ndazana iyanjye, maze tujye ku musozi Karumeli ya muhamagara Imana yanyu nanjye mpamagara iyanjye. Kondisiyo ni imwe, Imana iri buze gusubirisha umuriro, iyo niyo turi buze kuba. Iyanyu nisubirisha umuriro ndayihindukirira, iyanjye nisubirisha umuriro namwe murahindukirira iyanjye Mana. Ngo bajya ku musozi Karumeli ya Bibiliya igaragaza uburyo abahanuzi ba Bayali bahereye mu gitondo barikebagura, bavuza induburu, barakosora. Eliya agera naho abashinyagura ati Imana yanyu yazindutse, Imana yanyu yasinziriye, nimwikebagura hari amaraso yatumaza, barikebagura ariko Imana yabo yanga kuza, kuko izabo zigira amatwi ntabwo zumva. Ha, haleluya! Zigira amatwi ariko ntabwo zumva, ariko yacigira amatwi iranumva. Izabo zigira amaboko ariko ntizikora, ariko yacica iranga n'imirimo igikoresha amaboko yayo. Izabo zigira amatwi ariko ntago zumva, yacirumva. Izabo zigira akanwa ariko ntizivuga, ariko yaciravuga. Imana yacirangwa n'imirimo n'ibikorwa. Ngo barakotsora barahamagara, Imana yabo ntiyaza. Ariko ngo hageze isaha ya saa cyenda, igihe cya nimugoroba cyo gutambira Uwiteka ibitambo kigeze, baravuga ati rero mwabanje mwari benshi, mureke nanjye mpamagara iyanjye Mana. Mwahamagaye iyanyu ndabihorera, ntiyigeze isubirisha umuriro, mureke nanjye mpamagara iyanjye. Eliya ngo afata imfizi yari yasigaye, ikintu yakoze cya mbere yarabanje asana igicaniro cyari cyarasenyutse. Fata amabuye 12, sonda imiryango 12 ya Isirayeli, asana igicaniro, arajava afata ya mfizi baca imavu bamena amazi ngo akora ibyo yagombaga gukora. Tatu gatandatu ngo nuko agejeje cyo gutamba igitambo cyane mugoroba, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro aravuga ati Uwiteka Mana ya Aburahamu, Mana ya Aburahamu, Imana isezeranye, Imana isezeranye, Mana ya Isaka isohoza amasezerano, Mana ya Isiraheli Imana ihindura amazina. Aravuga ati bimenyekane ku Uwiteka ariwe Mana, bimenyekane ku Uwiteka ariwe Mana. Noneho umurongo wa 37 haravuga ngo nyumvira Uwiteka, nyumvira kugira ngo aba bantu bamenye ko ari wowe Mana, kandi ko ari wowe ugarura imitima yabo. Aba reka nkubwire, hari abantu bari bakugose biteze kureba Imana usenga iyo ari yo. Hari abari baguhaye iminsi kubera ikibazo bazi ufite, biteze kureba niba Imana iri buze kukigukuramo. Birashoboka kugezemo inza amezi arenga 3 na 5, ariko hari abari bakwiteze. Ejo bundi n'umupapa turasengana, inshuti yanjye yaragezemo inza mezi 4 afite umwana w'uruhinja, ngira ngo nta n'amezi 5 uwo mwana afite, ariko Imana iritamurura, iritamurura imukorera igitangaza mu iteraniro, imwishyurira ya mezi, imwishyurira n'andi mezi, imuha ibyo kurya, umugore arambara, yambika umwana, iritamurura. Ariko
yari yaje mu iteraniro nyirinza amubwira ati rero ngendeye inzu yanjye muri make hari abari biteze kureba Imana zindukira ajya gusenga hari abari biteze kureba Imana ahora avuga iyo ari yo reka nguho ubutumwa buvuga ngo Imana igiye kubikora kubera abantu bakugose eriravuga ngo uwiteka nyumvira uwiteka nyumvira kubgaba abantu bangose kugira ngo bizere ko ari wowe mana yantu Imana igiye kubikorera kubera abantu bakugose kugira ngo bizere ko Imana usenga ari Imana eri yango akivuga gutyo umuriro uramanuka uraza utwika cya gitambo utwika igicaniro ukamya amazi utwika zanka yewe ngo utwika n'umukungugu bikubita imbere y'Imana rya tuwiteka niwe mana uwiteka niwe mana bafata babahanuza aragenda bose abicisha inkota bimenyekana ko uwiteka ari we mana kubera iki reka nkubwire ngo nta kindi kitumye Imana igutabara igiye kugutabara kubera abo bantu bakugose bari kubaza ngo Imana yawe iri hehe reka turi uburyo akorwa n'isone niyo mpamvu nkunda ijambo ndarikunda cyane riba muri Mika 4:11 havuga ngo dore amahanga menshi ahagaze ku misozi ateraniye kugutera aravuga ngo isiyoni nihangizwe amaso yaba rebe ibibi batwifuriza 12 akavuga ngo ariko ntibazi iby'Uwiteka tekereza mace bahagaze ku misozi bagira ngo siko byagenze kuri Pawulo ngo bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupakinutse ngo bamaze umwanya munini babona ntacabaye bahindura amagambo batituba ni babantu Imana ibikoze kubera abantu bakugose kandi abatugose ntibategereje kureba ishimwe ry'ikimana igiye gukora ahubwo bategereje kuba n'ikimwaro cy'uburyo tugiye kumwara ariko ntabwo Imana iribuze kubyemera igiye kubikora kubera abo bantu bakugose kandi biteze kubona bakozwe n'isoni nasomye ijambo ngo siko bizahora kuba mutegereza ntawe uzakorwa n'isoni keretse abava mu masezerano nayo nta mpamvu hari abakwiteze hari abaguteze amaso hari abaguteze amatwi barebe ariko reka babwire ngo Imana yambwiye ngo nzabwire ngo igiye kubikora kubera abantu bakugose mu izina rya Yesu Imana yari iragaragara bayari burizwamo bimenyekana ko Uwiteka ari we Mana twasomye mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 11 uhere ku murongo wa 40 inkuru za Lazaro buryo Lazaro yapfuye apfa ari inshuti ya Yesu Yesu bamutumaho ntiyajyayo ariko igihe kiza kugera Yesu ajyayo kubera ko ari ijambo yari yavuze umunsi bamutumagaho Yesu ngo agezeyo Maria na Marita bamushangarisha ijambo rivuga ngo iyo uza kubuhari muri make kuri bo babonaga igihe cyarenze bati iyo uza kubuhari ntago tuba twagize ibyago uri inshuti yacu kuki utahabonetse mbere kuki utadutabaye iyo uzayirazarakirwa byararangiye dore amazi iminsi ne apfu n'ikimenye aranuka Yesu ati nimwizera ngo abona niba babwiye mu bintu byarijije Yesu ntiyarijijwe n'ikindi yarijijwe n'uko abona batamwizeye mu mitima yabo Yesu ngo abirebye ararira abantu bano muri tugendana batananze arizwa nuko batamwizeye ariko 40 havuze ngo Yesu aramubwiye ati sinakubwiye ntiwizera abone ubwiza bw'Imana nuko bakuraho igitare Yesu ararama aravuga ati data ndagushimiye ko unyumvise umva ndagushimiye ko unyumvise ubwanjye narenze kunyumva iteka ariko mbivugiye kubwo abantu bangose ngo bizere yuko ari wantu mbivugiye kubwo abantu bangose muri make nta kindi giteye Yesu kuvuga aya magambo ni ukugira ngo bano kandi bano bantu bari bagose Yesu ntago bari ari abari bize ko Yesu agiye kumuzura ahubwo nabari biteze kumwaza Yesu nabari biteze kumukwena nabari biteze kumutera amabuye bavuga tuje kutwishima hejuru reka nkubwire ngo abakuzengurutse nibiteze ikiza ahubwo biteze kukumwaza no kukwishima hejuru ariko umva igiteye Imana kubikora n'abo bantu bakugose kandi badategereje ikiza ku buzima bwawe ahubwo bategereje ikibi nayo rero igiye kubikora kubera abantu bagize gute bakugose Yesu ati nyumvira kubwo abantu bangose kugira ngo bizere ko ari wowe wantumye abantu bagiye kwizera ko ari Imana ukorera
kandi barabyizezwa n'ibyikoze. Muri kamera y'umuntu niko bigenda. None uko abantu basenga. Uzi kuba mu gipangu cy'umuntu udasenga. Uhakodesha. Ukajya umubwira ko ari Imana ishobora byose, ukajya umubwira uburyo Imana ikora, ukajya umubwira uburyo Imana ari inyamaboko, ukamubwira gukomera ku Imana, abona ugenda kuva ku wa mbere, abona buri cyumweru ugenda, ejo ukamugeramo ukwezi kumwe kw'inzu, ejo ukamugeramo amezi abiri y'inzu, ukamugeramo atatu na tanu. Reka mbabwi icyo gihe kigera umuntu atakibona imbaraga zo kuvuga ko Yesu akora. Haravuga ati yo mana ikora se yananiwe kukwishyurira kumwe. Urabona nyina birariza agatekereza yuko nyine buri mu buzima busanzwe nyine y'umunana niwe nibikeya biragoye ko ashobora byinshi. Ariko Imana yacu kubera iki ibishaka kwiheshereza icyubahiro muri icyo kintu. Nawe turasengana. Yigeze ngo ageramo inzu amezi icyenda. Kugeza aho nyiri inzu yamubwiye ati ndakubabariye nyemerera umvire mu nzu nta n'ibintu byawe ndi busigarane ugende. Ariko Imana itajya yikopesha, Imana itajya ibura ubwishyu, iramutungura imutunguza igitangaza amwishyura amafaranga yose. Nyirinzi aravuga ati mbonye ko Imana usenga ari Imana, nari naguhaye priyave nanakwemere kugenda utananyishyuye n'ibintu byawe ukabera. None ubonye amafaranga nkaho wagiye kuyakodesha ahandi, uraje uranyishyuye amezi yose warundimo. Ngo yaburagaho ukwezi kumurava ati kuno kwezi ndakugusoneye ntugire ngo hari deni usigayemo. Ariko abona Imana senga ko ari Imana ikora. Ntabwo Imana iri bwemere kumwara muri abo bantu biteze kugukwena kubera ko wahamije Imana. Ezekiyeli 3:15 haravuze ngo sinshaka uzongera kumva abanyamahanga bagutuka ngo habe no gukozwa isoni nabo, ngo n'ubwoko bwawe ntuzongera kubusitaza ukundi, ni ku Uwiteka avuga. Hari abantu bari bakugose, ariko nari nkuzaniye ubutumwa buvuga ngo Imana igiye kubikora kubera abantu bakugose. Mushiki wanjye, mubyeyi unteze amatwi, mugabo unteze amatwi, musore unteze amatwi, sinzi aho bari bakugoteye, niba ari muri kayitse utuyemo, niba ari mu kazi, hari abahagaze nyine biteze kubona wa mwaye. Ariko reka nkubwire ngo ntago uri bumware, Imana yamaramaje kubikora ku bwabo bantu bagize gute bakugose. Yesu ahamagaye azura Lazaro, Lazaro azuka, ibyo bari biteze bona ntibikibaye kubera iki? Yaravuze ngo Uwiteka nyumvira kubwo abantu bangose kugira ngo bizere ko ari wantumye. Eliya nawe ati Uwiteka we bikore kugira ngo bamenye ko Uwiteka ari we Mana. Bikore ku bw'aba bantu, nyumvira Uwiteka nyumvira ku bwa, kugira ngo bamenye ko Uwiteka ari we Mana. Imana igiye kubikora ku bw'abantu bakugoze kugira ngo bamenye ko Imana wababwiye, Imana wiringiye ari Imana ishoboye byose. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Sinzi abari bakugose, niba ari mu kazi, niba ari muri karitsiye utuyemo, niba ari mu muryango washatsemo, niba buri muntu wese agira babandi be. Nasanze buri muntu wese agira intambara zijyanye n'urugwego arimo. Umuntu wese agira intambara zijyanye n'icyiciro arimo. Sinzi abari bakugose abari bo, ntago nzi urwego bariho, sinzi. Ariko umva ubutumwa nkuza rero buvuga ngo Imana ibikoze kubera abo bantu bagize gute bakugose. Imana ibahe umugisha, Imana ibagendeze. Reka dusenga dushimire Imana yuko ibikore kwiyubahisha kandi ikabikora kubera abantu batugose kugira ngo bizere ko ari we wadutumye, kugira ngo bizere ko Uwiteka ari we Mana. Mana yo kwizerwa kandi Mana yo kwiringirwa. Ubasha gukora biruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira ku imbaraga zawe zirikane zidukoreramo. Ndagushimiye ko ubikoze kubwo abantu batugose. Hari abari bagoswe kubera ubukode, hari abari bagoswe kubera minivare z'abana, hari abari bagoswe n'ibigeragezo bitandukanye mu kazi ndetse n'ahandi. Ariko ndagushimiye uwo twahamije, uwo amaso yacu yabonye, uwo amatwi yacu yumvishe, uwo intoki zacu zakozeho. Ntabwo agiye kwemera ko tukorwa n'isoni, ahubwo araserutse aratabaye. Kandi ndagushimiye ko ubigose kubwo abantu batugose, ubikoze kubwo abantu batugose, wigaragaje kubera abantu batugose. Nuhimbazwe ushyirwe hejuru. Herekeza ijambo ryawe maze tuzumva amashimwe yuko hari abo watabaye ntibakorwe n'isoni kandi bari biteze ko zigiye kubakora. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.